MC. Karame data. Maze uriya mwami uje kuturambagirira, kuko reka ngire icyo mvuga kuri Somayire, mubyeyi Somayire, inka yabyaye muki aturwange ndarwimari hasigayeho umushumba. Igisigaye ni uko umusangiza w'amagambo ari budufashe, hanyuma kugira ngo uriya muntu atagwa munsi y'ubwo akamuhamagarira Tereza. Hari igihe ab'iki gihe yaba amwita Teddy, nimubyibuke neza, twavuga Tereza ati mwampinduriye. Hanyuma rero MC jya mbere wantorewe ukora ibyo ukwiye gukora. Tubuze ibiganza dushimira ababyeyi. Hanyuma Dieudonné nanjye mugirireho umugisha. Iwacu mu muryango data n'igihe yarihiye amashuri menshi, nkakurikira Teddy cyangwa Tereza, ngewe nshinzwe gusuzuma ibijyanye n'ibyo bita surgery cyangwa chirurgie. Hanyuma namara kumenya ikibazo aho kiri, ngahamagara umusajoni mukuru bamwita Tereza Teddy, wabyize mu Buhinde, akaza akagushyira ku iseta ahari ikibazo akahasubirana. Mu ndimi z'amahanga hahita theater room. Rero reka ngukore mu rubavu ngugireho umugisha, ndahava maze no kugusuzuma, harimo ikintu kinini pe. Iyo operasiyo baragutera ikinya bita general anesthesia. Ubwo rero uhumure ntugire ikibazo. Hanyuma data yambwiye kuriya rero ngo nakire umukwe, bisobanuye ko uhawe ikaze mu muryango, ndetse data akanyongorera akambwira ngo guhera uyu munsi mu nama y'umuryango nujya utanga igitekerezo kizajya cyakirizwa amashyi n'impundu. Ababyeyi bacu babikumpere wumve uko bizajya bigenda. Ibirenze kuri ibyo, wumvise data avuga ngo twakiriye umwami. Uyu munsi wagabanye, ufite uburenganzira bwo kugaba ndetse no kunyaga uwo ushaka. Banza ariyo mpamvu umubyeyi Sumayire yabimenye, akaguha abatware n'abagaragu bakugenda iruhande kugira ngo udatsitara cyangwa ukagira ikibazo. Ndagira ngo nkumenyeshe ko guhera uyu munsi ntusubira mu rwuri, ahubwo uragana aho bita mu twicara abami. Iyo umwami arambagira imbuga rero, abaja, abatware, abagaragu ntibemerewe kumureba ibitugu. Iwacu niko iwacu bigenda. Reka rero nsabe izi mfura zintore zaje zikura zikugaragiye, zibanze zihindukire barebe mu twicara abami aho urambagira ugana, kugira ngo bataza kukureba ibitugu urambagira mwahita munyagwa, kandi ndabizi uyu munsi muragabirwa. Ngaho mubigire bwangu murebe ko twicara abami hari imbere, mwese murebe imbere, na pare wapanze imishinga arebe imbere. Mugiye hehe mwakagira imfura? Nababwiraga ngo muhindukire, none mushaka kwigabira ibyicaro. Bampera amashyi ko mubyubahirize. Ubundi nkurambagiza imbuga y'iwacu, nkuganisha umutwicara abami. Umwami aha icyubahiro n'abantu barakimuha, uko arambagira imbuga mumuha amashyi adacika kugeza ageze mu twicara abami. Inzira niwe nanjye sinemerewe kuhagera, kugira urutoki akamose, ubundi ugana ahagana iburyo urambagira ugiye mu twicara abami. Ayo mashyi ntacike, mwo kagira Imana mwe, ukomeze uzamuke. Mbere y'uko ushyika cyangwa uca akabogi, ugiye kubanza ukora inshingano z'umutware, ugabire zino mfura zaje zikugaragiza itataha amaramasa. Abitwara neza bagabire ibyicaro, abitwara nabi bibanyage, uburenganzira ni ubwawe. Urakoresha iyo nshyimbo ufite cyangwa iyo ndangabubasha, ubanze urebe izi mfura zose, ubona ukwiye kukugaragira akakubera icyegera, umutungo inkoni akugereho umugisha, agusanga mu twicara abami. Mutunga inkoni ubona akwiye kukugaragira, hanyuma bamuha amashyi n'abazamuka abami. Paro wapanze imishinga, mwegerane muzibe icyuho cy'aho paravuye, kugira ngo namwe aba ngaba basigaye bagabire ibyicaro bikwiriye, kuko iwacu bagabanye. Barakoresha ibishyimbo n'ubundi. Batatu bari ibumoso n'ubatunga bagana ibumoso, batatu bari iburyo n'ubatunga bagana iburyo. Nibabikora neza ubagabire, nibabikora nabo banyaga ibyicaro, ariko baragabirwa ndabizi. Ati namwe batatu rero ndavuze ngo nari mbizi ko uyu mutego muri buwugwemo bwo gushyika mu byicaro mukahita mwicara umwami ataricara, bya byicaro ubu babibanyaga, ariko bibaye ubwa mbere n'ubwa nyuma. Mbasabiye imbabazi ntibabanyage. Ngaho bya byicaro wagabye, ongera ukoresha iyo nshyimbo ubabwire ati ngaho muca akabaki, n'abari iburyo ati namwe muca akabaki. Ngaho namwe muca akaboge, ubundi namwe muca akaboge. Babampera amashyi aturutse imiryango yombi, muri imfura cyane. Data yanaciye iteka ngo ndebe Tereza, yari ari mu mirimo ku ruhimbi, ariko namutumyeho mubwira ko data amukeneye mu gitaramo. Ariko kugira ngo twakire Dieudonné neza mu gitaramo, rebe ko iwacu dutarama kandi azakomeze uwo mujyo, ndagira ngo mpamagare itorero ry'iwacu mu gihe Tereza arambagira aza, rimususukiriza imbuga, agira uko agenda, inyamuseka zigashoka akanga zikarumanga, agira umutwe umubanza imbere, agira abamuririmbira ibihozo n'ibisigo, ariko agira n'intore zibanza kumuserukira.